ngira ngo nk'uko nabivuze umuryango wari wubakitse ku buryo budasanzwe nk'uko twabivuze wari wubakitse hirya no hino mu bihugu ku buryo byari byoroshye ko umunyamuryango ugomba kujya mu mishyikirano cyangwa ugomba kujya ahantu runaka kuba bamuyobora n'imodoka aho agomba gucumbika n'ibiki byategurwaga mbere igihe babaga bamenye ko bagomba kujya muri iyo mishyikirano niba ari imodoka ndetse mpaka twanavugaga inisharu uwo bari bafite ni gatuna indi yose byari ukuyitezaho umutekano mukeya nka ka gitumba nka cyanika kugira ngo bataza ku bakomeze ba disrupting surprise na economy ya leta ya Habyarimana ariko iyo babaga bari bugende habaga hari chain y'abanyamuryango bazi ibyo bintu bakayobora abanyamuryango niba avuye aha ngaha akarara muri Uganda bugacyo umunyamuryango wo muri Uganda wamwakiriye akamwambutsa Tanzania agatega akagenda akagerayo kenshi bakoreshaga amamodoka asanzwe ariko bakanyura mu banyamuryango kiretse iyo byabaga bisaba gusohoka bagiye wenda mu mishyirano hanze kure cyane nibwo bashoboraga gutega ariko mu buryo bwa diplomasi RPF yari imaze kuba igisirikare cyemewe kuko yashyikiranaga na leta yashoboraga gusaba inzira mu bindi bihugu igatega indege ikagenda hano turi ntago zahageraga kuko nabo ntago badiployingaga cyangwa ngo baze bicare nk'uko twicaye ahangaha badiployingiraga kure of course kubera ko ari na high command yari iri ahangaha mwabonye aho twinjiriye ishyamba baragendaga bagadiployinga aho ngaho kenshi akaba ari naho imirwano ibera igihe ingabo za FPR zabaga zatatse ariko kenshi babaga badiployingiye kure ntabwo twavuga ngo bigeze babinjiranamo ngo bagere hano ho duhagaze hari haherereye high command.